Ariko hari nashonje. Nyakubahwa Paul Kagame, abayobozi mwese muri kunyumva, banyita Nyiramajyambere Esperance, umwana w'umutwe. Mwarakoze, sinkinyagirwa, ariko noneho nimutugwaneho, inzara itumereye nabi. Intwari ni nziza, ntabwo yiganyira, yishakira inzira. Uti murebe ukuntu aba bashigajwe inyuma n'amateka babona amafaranga yabo y'icyuzi barayakobokeye, ariko kuki twayakobokeye mukanga mukayarya, ahubwo mukayasindamo mitsingi? Ndarangije, mwana w'abega. Muzehe. Yavuye muri Amerika aza hano i Kigali, uramutwereka wagira ngo ni Imana wari utuzanye. Nk'uyu akamwana ntabwo arimo kubura, bamukubise amadolari 100 mu bagiye kuyavunja na ndimo, bamukubise 145,000. Yakamwana yigira inama iti: "Reka nkubite dusabe 100,000." Ababibitse, urumva inzu igomba kwishyurwa, umuceri ushobora gushira. Yakamwana arimo kugotomera ikivuguto, yari amaze iminsi atakira mani. Ibyo byose ni umudiyasipora urimo kubimuha. Mu diaspora nasubira muri Amerika, muri stage abamo, igihe abandi babuze akazi, yatwara tingatinga, yatwara amahoho, yagira gute, ntakabura akazi. Umwami ntiyicara agira ati nzovu mu ikeshamvugo. Ko babidusobanurira nabyo. Mbwira. Umwami ntiyicara. Agira ati. Ko arabundarara. Nzovu, wasinze basi mbimenye. Oya, ariko nanone. Umwami ntiyicara agira ate? Aratuza. Aratuza. Okay, umwami ntiyicara arateka. Arateka. Uretse ko aba yicaye ateka ibihe biryo. Okay, Cyokora. Reka mpite nkubaza ibijyanye n'umwami none nk'umuntu ageze ibwami. Reka nkwereke nanjye, ndakubwira. Yego. Banza umbaze. Umwami ntarya agira ate? Harijuta. Arijuta? Oya, umwami ntarya ararora. Ararora. Icyo cyemeye? Ibyo byose babidusobanuriye. Uracyemeye se? Dukoresha icyo cya. Umwami ntiyituma agira ate? Ntiyitume. Arahitwa. Umwami ntiyituma atwikira ibirenge. Kuko ikintu badusobanuriye nafashe. Baravuga ngo umwami ntaruka atera indabo. Yala uziko bikaze. 啊。